Nyakubahwa Padiri, abihayimana bari hano, abashyitsi bahire baturutse impande n'impande, bakristo bavandimwe ba Santare Nkuringoma. Kankuringoma. Nifeza kuza. Iteka ryose. Ariko mvuga nyuma ya Maseri Gertrude bifitanye isano ikomeye, ntabwo byoroshye kuko intwari ya Bikira Mariya yajyaga mwizera Mariya, ese isano bifitanye si iyo ngiyo? Si nini cyane, irakomeye. Njye nta muvugo nahimbye, ariko uyu munsi ubwawo ni umuvugo. Hari icyo yavuze ati singira icyo mpungabanya, icyo yateguye yaragiteguye. Nibyo, ibyo yavuze ni ukuri. Twese uko turi aha turi mu rugendo, turaharanira kujya he? Kujya mu ijuru. Abajya mu ijuru adapfuye, Yesu yarabanje arapfa kugira ngo nyine acubye urwo rupfu kandi tumare ubwoba. Bikira Mariya ejo muri 15 twahimbaje umunsi we, yarapfuye ajyanwa mu ijuru. Nyuma y'iminsi 7 bamukorera ibirori bikomeye cyane, ya mafirimbi yavugaga bari baje kugira ngo bimakazwe. Uyu mubyeyi rero niwe uduhagaritse hano, niwe watumye nanjye mpaguruka ndaza. Iyi famiye hari ko nazana na Bikira Mariya utagira ikimunanira. Amen. Mumaze mumuha amashyi menshi. Nta kimunanira no kuba uyu munsi ubaho. Ese ubundi dufite ingabire zitandukanye. Yaje guhimbaza ingabire ya Modeste na madamu we n'abana mu rugo, kuko ingabire ni iz'Imana. Iyo tuzihimbaza tuba turimo dushimira Imana ko yatanze ingabire. Afite ingabire yo kuririmba no gukunda umubyeyi Bikira Mariya, ndetse yahawe n'ubwo butumwa kandi akamwaka mu ndirimbo muri byinshi. Iyo ni ingabire ikomeye, ntihakagire umuntu wisuzugura rero. Buri wese afite ingabire ye itandukanye n'iy'undi. Ntukavuge ngo iy'undi niyo nziza, reka da. Yaba ni nziza ku ruhande rwawe uvuyemo, iy'undi nayo ni nziza iyo uzi kubireba. Numvise ko uyu muvugo urimo inyigisho zose, amibukiro yose. Nyine ingabire n'impano uzumva ziryohera umutima, ziryohera amatwi. Nanjye umbona aravuga ati nawe ni ingabire, nawe nawe ingabire yo kwiyegurira Imana. Si uko nabisabye, ni uko Imana yabishatse, nanjye biranshimisha. Rero ingabire za buri wese uri hano, yaba ingabire ngo iyanjye ni ntoya cyangwa ni ntoya, nta n'imwe, zirangana ariko ziratandukanye, ziruzuzanya. Uyu munsi rero ndashimira Imana ko yambashishije kugera hano kugira ngo mpimbaze ibirori by'uyu muryango. Ubushize nari mpari bahimbaza yubile, hari ikintu nigeze kuvuga ariko ntigisubiremo uyu munsi. Padiri arahari n'ubu nubwo atari we n'ahangaha. Iyi famiye navuga ngo ni chapelle, si ubu na leta santarari na paruwasi ishatse yawe, sinzi uko twabyita. Santarari paruwasi igirwa no kugira ibiyiranga bikomeye cyane. Si nk'aha hantu ntaza kuvuga byinshi nkibagirwa, hari Bikira Mariya utuye hariya mu nzu kandi ntabwo atandukana n'umwana. Ese wigeze usabara? Byaba binakubwiraga cya gihe. Njye nifuje mvuga ngo aha hantu ko hatuye abantu benshi kandi abanyari kure ya santarari, nk'ubu haramutse hagize nk'isakaramentu riza aha hantu baza gushengerera, byaba bibi? Byaba byiza cyane, Simbizi. Byanabyishimiye. Njye mbisubiyemo bwa kabiri ko numvise bindimo. Kandi ubundi hari nka famiye bahaye isakaramentu, hari ubwo abasipiriyani bari barimuhaye, yaratabaza asimbuwe nande ntabwo mbizi. Yezu ntabwo ari umuntu uteye ubwoba, undi utuma ngo utagera mu nzu hageze harashya ngo umwana ngo simbizi. Yezu ntabwo ari umugabo, ni umuntu mwiza, ni inshuti yacu, ni inshuti yacu. Si nk'ibitabagara numvise inshuti. Yari inshuti yawe ushaka ko mugumana buri munsi. Uzi kumanuka ujya gushengerera nijoro ushaka kubyuka gushengerera ukamubura, aba ahari ariko ntibishoboka. Iki cyifuzo nzagize kuri paruwasi. Ni kereka niba utamushaka, ubwo sinabona akanya. N'ibikoresho narateguye, ahubwo Yezu asigaye kubishyira mu bikorwa. Kuko aramutse aje aha, iyi mbaga yose ituye aha hafi aha. Reba gushengera ni ikintu gikomeye cyane. Padiri yavuze ko isakaramentu y'Ukarisitiya mu kiliziya, Ukarisitiya ni byo biryo byacu. Ese waba utariye? Ngaho rero umukristo wacu bakarekera aho ngaho ntabone ikimutunga yabaho se? Yezu rero ashaka ko tumuba hafi nawe akatuba hafi. Dukinga kiliziya nkumva ndababaye, ariko ari mu nzu ahantu umuntu amubona buri kanya nawe akumva turi kumwe. Ntabwo wahora nyine ukinguye ngo abantu bahoremo, ariko bishobotse nka famiye nk'iyi ngiyi itanga ubuhamya, bishobotse kiliziya ikavuga iti ese urashaka isakaramentu mu rugo turizane kugira ngo ribe iry'aka gace. Kandi aho Yezu ari ni umugisha. Byinshi ibikorwa byinshi hanze ni bibi, Abandi bakubakira indaro zabo nubwo zitakibaho wenda cyane, twe tujye tubakira Yezu mu rugo rwacu. Ndekeye aho ngaho simatinda, n'ubundi arahatuye ariko.